ibintu ngiye kuvuga n'ubuhamya bukomeye. Yewe nabayeho ikinyabiziga nkitunga imyaka 27 nshaka peremi ndayibura, nkubita hepfo nkubita beruguru biranga. Kubwo ubushobozi Imana ikora inyobora hano, imaze kunyobora hano nkigera hano muri iyi nzu yitiriwe inzu mu nzu y'Imana. Yewe ibitangaza nabonye reka mbibabwire. Nari nicaye hariya, uyu mugira neza nyakubahwa profete antoranyamo arambwira ati ngwino hano nkubwire ibyawe. Nari mfite inyatsi, nari mfite ibiki, ariko nyuma y'ibyo bintu amaze kumbwira ubu mbabwiye ibintu biri kuba nibyinshi. Noneho arambwira ati se ko mbona ibintu kuri moto guri, ndavuga neje ubundi yagiye mu kizamine ndatsindwa ibintu ngeze ncika intege. N'umudamu wanjye twazananye abasha. Madamu wawe ari he? Nahagurukiye ari hariya. Imana iguhumugisha. Iyi cyari Imana iguhumugisha. Arambwira ati wari wicika intege, komeza ibyo watangiye. Profete umunsi yambwiye ntago yarawuzi wa kode yanjye n'umunsi zakora ikizamini. Naragiye koko nsanga peremi yanjye iri ku meza. Ubu warayizanye. Kadukomera Imana amashivuga igasohoza mu izina ya Yesu. Ibindi Imana iduhana umugisha, nzagaruka hano nturuka, ariko ntabwo nababwiye amazina yanjye. Nitwa Samuel Hakizamungu, nturuka mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kirehe umurenge wa Gahara. Mba nazananye n'abavandimwe banjye, hari umugore n'abaramu banjye babiri twazananye. Umwe yari buza niba yahageze ntabwo mbizi, abari mu kazi, ariko nawe turi karibu mu nzu y'Imana hano. Ngomba kugaruka, byarandenze ndavuga ngo nubwo nta bushobozi nari bwabona aka kanya, ariko ndagerageza ngende. Oya, iyo duhanura si ukubera amafaranga cyangwa ikindi. Ikimana mwari mupfana ni ukuvugana nawe isezerano ikagira gute ikarisohoza. Genda umutima wawe utuze, Imana yumvishe gushima.